nzabivamo kugeza ndabirambiwe mana kuko umugabo narananiye ubusa umuntu yakora iki mana ndarushye ndananiwe ndarushye ibi nabyo bimaze kundambira aho bigeze ubu koko umuntu yakora iki nyir'ingabo kuko njyewe nzajya mbona mpangana n'ibibazo by'urugo byose mpangana n'ibibazo by'urugo n'umugabo arangiza mberera nabi bingana bikengere naho nkubitwa sigaye nkubitwa koko mana ndumva naniwe se kuko ntahe nsubire mu rugo sinabo babona ko naniye umugabo ariko reka mpamagare pastor uko imba numva bambwira ngo gasengera abantu ibibazo bikagabanyuka se kuko mana ibi nzabikora kugeza ryari muraho neza pastor Yesu nashimwe ko ndi kumva muvuga gake se wazamuye ijwi ko nkukeneye twari turaho nyine pastor ndagukeneye byihutirwa ndagukeneye hari icyo nshaka ko tuganira nonaha waba uri mu rugo se ndaje ngiyewe nonaha ndagukeneye byihutirwa ngiye guhita nza hagiye muracyaba mu gihe gatandatu sawa urakoze reka ngewe nkugereho tuvugane ndagukeneye cyane sawa nta kibazo ngatebuka ndahari iwe data uyu wenda mukenyera ndakanya ahenze boss agiye ariko voka yimbwa imanuka ihiye koko ahenze boss agiye abije uretse kwereke iwe data uretse nambara ikoti rya boss ubu ni kwereke ngiye kumukenyezaho umva ko wagira ngo ikiro urugo rusigara rugwanje sha umva bavuze ngo iki uyu tacika kama mbaya byose mu rugo umva sichaka ibi nibicya bose inge agiye guca ahita mwira muraje ajambo ndagusoma kaza byari prasire Yesu kandi we ashetera ndi kumwe nawe ijana ku ijana muri kazi yes ni karibu muraho neza Yesu nahimbazwe burundu umeze mute turashimira amakuru ni meza ni karibu style muraho se pastor turaho ubu ngambye ibibazo byawe ariko mubwire mu ncamake kuko ndi kubona mfite igihe gito ya hano pastor tutagiye kurengera mfite ikibazo kimwe cyonyine kinzanye hano ibibazo mfite ni byinshi ariko ikindemereye cyane ni iki mfite umugabo pastor arandembeje pastor maze gukubitwa ndetse nje mpunga inkoni mva byimba hano umugongo pastor sinzi uzi kugira ngo ushake umugabo agukubita nani uzira ubusa biraguye birandemereye cyane umva ngiye guhamagara Imana ku buryo uri butahe mu rugo nta kibazo ibintu mwuka ari buguteke byose uri buze kubikora ngiye kugukora deliverance ku buryo uri butahe mu rugo amahoro Imana mu izina rya Yesu Imana ikomeye Imana ihambaye Imana ivuga bikaba
izina rya Yesu. Imana yamana, Imana Uwiteka. Imana ishobora byose, Imana yamana. Ariko se kandi ibyo mbona ahangaha ni ibiki koko? Ibi byo mbona aha muri uru rugo, ibi byo ni ibiki koko? Buri munsi ibi byo kuzana. Ese iyi ndaya yo ni ya hehe wazanye ahangaha? Oya ntabwo ni indaya n'ukuri. Njyewe nari nje hano kubw'ibibazo nifitiye kuko umutima wanjye uremerewe nje kurera Pastor Rocky. Ibibazo ufite iki? Kuko njye mfite ibibazo bindemereye, ni ukuri ntabwo ndi. None se uyu ni ukurura ibibazo ufite? Uraya mu rugo rwanyu n'ukuri. Uyu ni ukurura ibibazo ufite? Njyewe nari nje ngamfasha nyingingira Imana kuko ndaremerewe, nta kindi cyangwa umutuzo uretse kunsengera. Akwingingira Imana iki? Akwingingira Imana ni umunyamasengesho. Rocky uri umunyamasengesho. Nje nsenga Imana pe. Usenga Imana ibiki? Ejo bundi hano nahasanze umukobwa. Muri kiriya cyumweru cyashize nahasanze undi. Ese abo bakobwa basengera wabaye umunyamasengesho ryari? Dore ikote ryanjye waryambaye, karuvati yanjye sinzi uburyo wayihengetse. Usenga Imana ibiki? Niba usigaye wirirwamo